Udusange, udusure, utwiyereke turamuke, utube hafi, turakwifuza, turakwizeye. Udusange, udusure, utwiyereke turamuke, utube Mando me sometta la turakifuza, turakwizeye. Udusange, udusure, utwiyereke turagukende. Utube hafi, turakwifuza, turakwizeye. Udusange, udusure, utwiyereke turagukende. Utube hafi, turakwifuje, turakwizeye. Timoteyo 2:19 kugeza kuri 21. 9 kugeza kuri 21. Aravuga ngo nyamara urufatiro rukomeye rw'Imana ruracyahagaze, rwanditsweho iki kimenyetso ngo Uwiteka azabe, kandi ngo umuntu wese uvuga izina ry'Uwiteka abe mu bidatunganye. 20. Mu nzu y'ibumba ntihabamo ibintu by'izahabu n'iby'ifeza gusa, ahubwo habamo n'iby'ibiti n'iby'ibumba, kandi bimwe babikoresha iby'icyubahiro naho ibindi bakabikoresha ibiteye isoni. 21. Nuko rero umuntu niyeza akitandukanya n'ibidatunganye, azaba abaye ikintu cyo gukoreshwa iby'icyubahiro cyejejwe, kigirira nyiracu umumaro kandi cyatunganyirijwe imirimo myiza y'igisenga. Amen. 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 Reka twongere dusome Abaheburayo. Abaheburayo ibice ni 12 no ku murongo w'14. Yego, Abaheburayo 12 n'umurongo wa 14. N'uwo murongo wonyine. Yego, aravuga ngo umwete wo kubana n'abantu bose amahoro n'uwo kwezwa, kuko
utejejwe atazabona atazareba umwami Imana. Amen. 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 Haleluya. Amen. Umugisha mwene data dusomeye neza cyane. Amen. Kuva baduteguza kuko natwe tuzabona uyu mwanya wo kugabura iby'Imana. Twatekereje kuko tugomba kuganira ijambo ryo kwezwa. Amen. Ijambo ryitwa kwezwa cyangwa se kwera. Imana ishimwe. Amen. Bene data batekereje ko tugomba kubona uyu mwanya, n'ukuri turabashimiye abayobozi bacu. Turavuze ngo Imana ibahe umugisha. Yego. Ijambo ryo kwezwa niryo twatekereje kuko aryo tugomba kuganira. Tugiye kuriganiraho umwanya mutoya bitewe n'amasaha. Yego. Iyo dusoma mu gitabo cy'Abalewi hazatubwira ukuntu ibyo Imana yakoreye umwana w'umuntu kugira ngo yezwe. Haleluya. Amen. Kugira ngo yezwe. Ibyo Imana yakoreye umwana w'umuntu kugira ngo yezwe. Hagati y'umuntu n'Imana hari harabaye icyaha kinini gitandukanya umuntu n'Imana. Yego. Hamaze kuba icyo cyaha cyatandukanije umuntu n'Imana, Imana itekereza ko akwiriye gutanga ibitambo kugira ngo ibyo bitambo byeze umuntu asubire agira ubusabane n'Imana. Sifa kwa Mungu. Amen. Ibyo abari by'Imana itekereza ibona kuko agomba kuba ibitambo biza kweza umwana w'umuntu kugira ngo yongere asabane n'Imana. Ubushize umushumba yatubwiye hejuru y'ihema uko ryari ryubatse. Yego. Imana ishimwe. Amen. Kandi muri iryo hema yatubwiye kuko harimo ibintu bitatu. Nibyo ngiye kuvuga gusa ntacyo mbisobanuraho, yarabitubwiye. Yavuze kuko harimo igikarabiro cyabaga muri iryo hema, hakabamo n'igicaniro, hakabamo n'igitereko cy'itabaza. Imana ishimwe cyane. Amen. Kandi icyo gikarabiro kwari ukugira ngo umutambyi naza kuja hera hahera abanze yiyese. Yego. Imana ishimwe cyane. Amen. Rero umwana w'umuntu amaze gutandukana n'Imana, Imana itekereza ko agomba kuboneka ibitambo kugira ngo byongere bizeze umwana w'umuntu asubire agira ubusabane n'Imana. Amen. Imana ishimwe. Yego. Icyo cyatumye ntekereza kugira ngo tuganire ijambo ryo kwezwa. Kwezwa rero ni ukwitandukanya n'ibidatunganye, kandi ni ugukora ibyo Imana ishaka. Yego. Kandi ni ukwera imitima tukera n'imibiri. Imana ishimwe. Amen. Imana itegeka ko haboneka ibitambo kugira ngo umwana w'umuntu nazoza atanga igitambo kimweze kimukureho ibyaha. Ariko ijambo ry'Imana rikatubwira ngo ibyo bitambo byose bizatangwa icyo gihe cya kera. Bagaza batamba inka, bagatanga inuma, bagatamba amafizi y'intama. Ibyo byose bikavuga ngo tuzagaza bikuraho icyaha, ahubwo ngo byaratwikiraga gusa. Zaratwikiraga gusa, ntabwo byakuragaho icyaha. Ariko kandi ngo byasuraga kuko hazoboneka ubutambyi, kandi bakongera akaba n'igitambo gikuraho ibyaha by'abantu. Yego. Imana ishimwe. Amen. Igihe gikwiriye gishitse, Imana itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo aze kuba umutambyi umwe rudende, kandi yongera abe n'igitambo gikuraho ibyo byaha byose. Yego. Imana ishimwe. Amen.
Yesu aritangaza muri iyi si, arazaza kudupfira, ava amaraso n'amazi yari ku musaraba Igorigota. Kandi amaraso ya Yesu ngo nayo niyo yatwejejeho izaha zose. Yego. Imana ishimwe. Amen. Hari umurinzi warinze aravuga bene data, aravuga ngo ya soko nziza yoza ibyaha. Nejejwe nuko nayinjiyemo, ngo niho Yesu ahora ankiriza, kandi ngo niyo anyejesha. Yego. Haleluya. Amen. Kwezwa, twejejwe n'amaraso ya Yesu Kristo. Ari amaraso yandi yose, ari ngo yaratwikiraga ntiyakuragaho, ariko Yesu aza ari umutanzi kandi aza ari igitambo, aza gukuraho ibyaha by'abari mu isi, aratweza. Imana ishimwe. Haleluya. Amen. Pawulo yandikira Timoteyo muri aya magambo. Pawulo yabwiye Timoteyo amagambo menshi. Yego. Ariko aza kugera kuri iri jambo, kuko hariho abantu bari barayobye bakavuga ngo kera umuzuko warabaye. Ariko Pawulo abwira Timoteyo, aramubwira ngo kuri iyi sura ni verse, aravuga ngo nyamara urufatiro rukomeye rw'Imana ruracyahagaze. Haleluya. Rwanditsweho iki kimenyetso ngo Uwiteka azabe. Amen. Imana ishimwe. Amen. Haleluya. Haleluya. Nyamara urufatiro rukomeye rw'Imana ruracyahagaze. Rwanditsweho iki kimenyetso ngo Uwiteka azabe. Kandi umuntu uvuga izina ry'Uwiteka ave mu bidatungana. Yego. 20. Tugiye kuri iri jambo twavuze ryo kwezwa. Aravuga ngo mu nzu y'inyumba ntihabamo ibintu by'izahabu n'iby'ifeza gusa. Mu nzu y'inyumba, mu nzu yawe, mu nzu turimo, ntihabamo ibintu by'ifeza n'iby'izahabu gusa. Oya, ntabwo ari byo bamwe gusa, ahubwo ngo habamo n'iby'ibiti n'iby'ibumba, kandi bimwe babikoresha iby'icubahiro, naho ibindi bakabikoresha iby'isoni, ibiteye isoni. Imana itubabarire. Amen. Bene data, muri iyi si turimo abantu benshi batuye muri iyi si, ariko imirimo bakora, hari abakora imirimo iteye isoni. Haleluya. Amen. Hari abantu bahindutse kuba ibikoresho by'imirimo iteye isoni, bahindutse kuba imbata za Satani. Satani akabakoresha imirimo iteye isoni. Ariko ijambo ry'Imana aravuga ngo nuko rero umuntu niyiyeza. Haleluya. Amen. Umuntu niyiyeza akitandukanya n'ibidatunganye, bazaba baye ikintu cyo gukoreshwa iby'icubahiro. Imana idufashe. Haleluya. Imana ishimwe. Amen. Aravuga ngo nuko rero umuntu niyiyeza akitandukanya n'ibidatunganye, ababaye ikintu gikoreshwa iby'icubahiro kandi cejejwe, kandi ngo nyiracyo umumaro. Muri iyi si bene data harimo abantu bagikora imirimo iteye isoni, ariko harimo n'abandi bamenye Imana, harimo n'abandi bakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza. Ngabo ngo baza bakoreshwa imirimo y'icubahiro, kandi iyo mirimo ngo igirira nyirayo umumaro. Amen. Bene data, turi muri iyi si. Iyi si irageranywa n'iriya nzu y'inyumba, ibirimo ibintu byose mu nzu. Bimwe ngo bakabikoresha iby'icubahiro, ibindi bakabikoresha ibiteye isoni. Ariko twe abantu dutuye muri iyi si, biradukwiriye ngo dukore ibidukwiriye, dukore iby'icubahiro, kandi ngo bigira nyirabyo umumaro. Yego. Aravuga ngo nuko umuntu wese niyiyeza akitandukanya n'ibidatunganye, azaba abaye ikintu cyo gukoreshwa iby'icubahiro.
bene data dukwiriye kwezwa kugira ngo dukore iby'icubahiro, dukore ibinejeje Imana, dukore iby'Imana ishaka. Nuko dukwiriye kwezwa, twozwe n'amaraso ya Yesu. Murinzi yaravuze ngo iyo atubonyeho amaraso ngo ntaza dutira urubanza, ahubwo bagatwita abakiranutsi. Haleluya. Iyo atubonyeho amaraso, ariya maraso ya Yesu yavuye, ariya maraso ya Yesu niyo yaje kutwoza ibyaha, niyo yaje kutunga n'Imana bene data, niyo atuma tubabera. Imana ishimwe. Amen. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Amen. Niyo atuma twejejwe, niyo atwejeje, niyo yaduhanaguyeho ibyaha byose. Kandi ngo atunga n'Imana. Twari kure y'Imana, twari kure y'amasezerano, twari mu mwijima w'icuraburindi, ariko Yesu aritanga, araza aza kutweza, turasubira atunga n'Imana. Imana ishimwe. Amen. Igikoresho cyejejwe kigira nyiracyo umumaro, kandi ngo cyatunganirijwe imirimo myiza yose. Iyo wamaze kuba igikoresho cyejejwe kigira nyiracyo umumaro, ngo icyo gikoresho kiba cyatunganirijwe imirimo myiza yose. Haleluya. Haleluya. Bene data, nitwezwa n'amaraso ya Yesu, nituza kuri ya soko nziza yoza ibyaha, tukera, tukezwa. Imana ishimwe. Amen. Ngo tuba tubaye igikoresho kandi ngo cyatunganirijwe imirimo myiza yose. Yego. Imana yabwiye Mose, iramubwira ngo genda ubwire Abisiraheli bababera kuko nanje nduwe. Amen. Imana ishimwe. Yego. Kandi arababwira ngo ntimubabera gusa ku imitima yanyu yere n'imibiri yanyu yere. Kandi arababwira ngo mwirinde kurya ikintu cyose gihumanya cyangwa se kizira. Bene data, tureke kwiyanduza n'ibintu bizira. Muri iki gihe isi igeze kure cyane, muri ibi bihe hari ibintu bigoye kandi bishaka kwanduza abakiranutsi, bishaka kwanduza ubwoko bw'Imana, bishaka kuko dusubiririya tukaja gukora ibiteye isoni. Ariko hirimbanire gushaka kwezwa. Imana ishimwe cyane. Amen. Haleluya. Haleluya. Bene data, dushaka uko kwezwa, twere imibiri yacu, twere n'imitima, kandi twezwe n'amaraso ya Yesu. Nta handi twokogera kugira ngo tuboneke twejejwe, ni muri kiriya kidendezi cy'amaraso ya Yesu. Imana ishimwe. Amen. Ya Yesu ni meza, kandi ngo umutonyi umwe ubwo watonyangaga w'amaraso ya Yesu, igitonyanga kimwe gusa cy'amaraso ubwo cyatonyangaga wa munsi ku musaraba, ngo cyazaga kivuga ngo ndagukunda mwana w'umuntu, ndagukunda mwana w'umuntu, ndagukunda mwana w'umuntu. Amen. Imana ishimwe. Imana ishimwe cyane. Ndi cyazanye Yesu muri iyi si, yadukunze, rwatumye abambwa, rwatumye apfurufurubi, kwari kugira ngo atunge n'Imana. Ariya maraso ya Yesu aratweza. Imana irasubira kwishimira. Yego. Imana ishimwe. Amen. Haleluya. Haleluya. Turebye mu gitabo cya Petero wa mbere, igice cyo ku murongo w'14 ukageza ku murongo w'16, haratubwira ngo hazavuga gutya, hakavuga ngo mube nk'abana bumvira, ishushanye n'irari mwagiraga kera, mukirinjishe. Haleluya. Amen. Ngo mube nk'abana bumvira, ntimwishushanye n'irari mwagiraga kera, mukirinjije. Irari twagiraga kera, abantu bataramenya Imana, abantu bataramenya Yesu, Yego. abantu ngo barinjije.
kandi uyu mwanditsi Petero aravuga ngo timwishushanye n'irari mwagiraga kera mukirinjije ahubwo ngo tube nk'abana bumvira. yego Imana ishimwe. amen Kera tukirinjije ibyaha byari byinshi, isi yari yarahumanye ku bw'ibyaha, yeho abantu ntibari bazi Imana, abantu bari abanyabyaha baramyaga ibigirwamana. N'ubu birahari, ariko uyu mwanditsi aravuga ngo kera ngo abantu barinjije, abantu ntibaramenya Imana, kandi muri ubwo bujiji ibyaha byari byaragwiriye by'uburyo bwose. Ariko Yesu amaze kuboneka, abantu bava mu bujiji, abantu b'abanyabwenge. Haleluya. haleluya Abantu bava muri biriya byaha. Nubwo n'ubu haracyariho bamwe bagiye babyivuruvunzamo, bagiye bakora iriya mirimo iteye isoni, bakiri ibikoresho byo gukoreshwa ibiteye isoni, ariko hariho abandi bajijutse bamenye Imana. yego Haleluya. amen Aravuga ngo ahubwo kuko uwabahamagaye ari uwera, aravuga ngo abe ariko namwe mubabera. Imana ishimwe. amen Ahubwo kuko uwabahamagaye ari uwera, ngo abe ariko natwe tubabera abanone. yego Waduhamagaye ninde waguhamagaye? Ninde uwo wera waguhamagaye ninde? Haleluya. amen Imana irera kandi ishaka kuko natwe tubabera. amen Imana ishimwe cyane. Kandi aravuga ngo mu ngeso zanyu zose mubabera, mu ngeso zanyu zose kora byose mube murabera. Imana ni kwitegereza ibona uri uwera. Imana ni tureba muri iki gihe ibone twera bene data twarejejwe n'ariya maraso ya Yesu Kristo. amen Imana ishimwe. amen asante Imana idufashe amen mu ngeso zanyu zose aba ariko mubabera, kuko byanditswe ngo muzababera kuko ndi uwera. Biranditswe ngo muzababera, biranditswe ngo tuzababera, kuko Imana nayo irera. yego Imana ishimwe. amen Abakorinto ba mbere ibice 3 no ku murongo w'16. Haleluya. amen Ibice 3 no ku murongo w'16 Abakorinto ba mbere. Hazatubwira ngo ntimuzi yuko muri urusengero rw'Imana, kandi kuko umwuka w'Imana aba muri mwe. yego Umuntu utsemba urusengero rw'Imana, Imana izamutsemba, kuko urusengero rw'Imana ari urwera, kandi urwo rusengero ni mwebwe. Amen. amen Umuntu ngo utsemba urusengero rw'Imana, Imana ngo nayo izamutsemba, kandi aravuga ngo urwo rusengero rw'Imana ni mwebwe. Sifa kwa Mungu. amen Urwo rusengero rw'Imana ni mwebwe. Imana ishimwe. yego Arongera avuga ngo mbese ntimuzi yuko imibiri yanyu ari insengero z'umwuka wera uba muri mwe. Imibiri yacu bene data ikwiriye kuba yejejwe, ikwiriye kuba ari iyera. Kandi ijambo ry'Imana avuga ngo se ntituzi yuko imibiri yacu ari insengero z'umwuka wera uba muri mwe. Dukwiriye kwezwa ku mibiri no ku mitima. Nta rugingo rwacu na rumwe rugomba kugaragaraho agasembwa. yego
ijambo ry'Imana ariko rivuga ngo dukwiriye kuba twera ku mibiri yacu, kandi ngo imibiri yacu ni insengero z'umwuka wera uba muri twe, kandi ngo urwo rusengero ni wewe. Imana ishimwe. Amen. Bene data, duhirimbanire kwezwa. Icyo Imana dushakaho ni ukwezwa. Amaraso ya Yesu titugomba kuyapfusha ubusa, titugomba kuyakeresa. Yaje kutwezaho ibyaha byose, imyanda yose. Usibye wakwibuza uwo mugisha we wenyine ukaba igikoresho cyo gukoreshwa ibiteye isoni. Ariko ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo mu nzu y'inyumba ntiyabamo ibintu by'izahabu n'iby'ifeza gusa, oya, ngo habamo n'iby'ibiti n'iby'ibumba. Iby'ibiti n'iby'ibumba urumva nawe akamaro kazo. Ariko aravuga ngo umuntu niyiyeza akitandukanya n'ibidafite umumaro, ngo azaba abaye igikoresho cyo gukoreshwa iby'icubahiro kandi byejejwe, kandi ngo bikagira nyirabyo umumaro. Imana idufashe. Amen. Haleluya. Amen. Imana idufashe bene data tubabera. Asante. Imana idufashe tube twejejwe. Yego. Imana ishimwe cyane. Yego. Twasomye ijambo ry'Imana hano mu gitabo cy'Abaheburayo, hatubwiye ngo mugire umwete wo kubana n'abantu bose amahoro n'uwo kwezwa, kuko ngo utejejwe atazabona umwami Imana. Imana ishimwe cyane. Amen. Ngo tugire umwete wo kubana n'abantu bose amahoro ngo n'uwo kwezwa, kuko ngo utejejwe tazabona umwami Imana, tazareba umwami Imana. Bene data, nitutezwa, ijambo ry'Imana riradukebuye, riratubwiye ngo nitutezwa, nitutagira umwete wo kwezwa. Aravuga ngo kuryo hirimbanira kugira umwete wo kubana n'abantu bose amahoro, ariko ngo cyane cyane turusheho kugira umwete wo kwezwa, kugira ngo tuzobone umwami Imana, kugira ngo tuzabe muri kiriya gihugu, kugira ngo tuzabe muri kiriya gihugu twasezeranijwe. Yego. Imana idufashe. Amen. Ariya bene data, ziriya ntwari zatubanjirije, ariya bapfuye bizeye, baracyagutegereje mwene data, baracyadutegereje ngo ntibarahabwa ibyasezeranijwe, ahubwo baracyaturinze. Ariko se ibyo byasezeranijwe urabyiteguye kuko uzabigeraho? Banza wisuzume namba warejejwe n'ariya maraso ya Yesu. Twoba tuzatuza mu nzu y'Imana, twoba tuzatuza gutarama, kandi tukirinjiji, tukiri muri biriya byose bya kera, tugihaye twishushanya n'irari twagiraga kera, tukirinjiji, tukaba tuzatuza mu nzu y'Imana tukimeze gutyo. Ariko aravuga ngo ahubwo kuko uwabahamagaye ari uwera, ngo abe ariko natwe tubabera. Bene data, icyo dusabwa ni ukwezwa no kwera, kandi tugomba kwera ku mibiri no ku mutima, kuko n'iyi mibiri yacu nituyifata nabi, ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo iyi mibiri yacu ni insengero z'umwuka wera uri muri twe, kandi ngo urwo rusengero ni wewe. Amen. Imana idufashe. Yego. Tugire umwete rero wo kubana n'abantu bose amahoro, ugire umwete wo kubana na mugenzi wawe amahoro, ugire umwete wo kubana n'abo muturanye amahoro, ugire umwete wo gushakisha amahoro mu rugo iwawe, ugire umwete wo kubana n'itorero amahoro. Ariko ngo cyane cyane tugire umwete wo kwezwa. Dushaka kwezwa, tuza tugushaka ku manywa na nijoro, tugushaka umwanya uwo ari wo wose, aho tuzoza tugenda hose tuza tugenda twejejwe, kandi ngo nitugenda twejejwe twera ku mibiri no ku mitima, ngo abantu nibatubona bazaza batubona mu Imana.
Imana ishimwe. amen Bene data, ijambo ry'Imana ridusaba kugira ngo tube twejejwe. Abagabo baraha, abagore baraha, abakozi bose baraha, abakozi b'Imana bose bataramye Imana, tugomba kuba twejejwe ngo niho tuzobona umwami Imana. Namba tutejejwe, namba tukiri ibikoresho biteye isoni, namba tugikora ibyangwa n'Imana, namba tukigendera mu ngeso za kamere ziriye umwuka yanga, ntabwo turezwa, amen ntabwo turezwa habe namba. Wigenzure, urebe ingeso zawe ufite, urebe ingeso zawe uko zimeze, urebe uko uhagaze, urebe uko uryama, urebe uko ubyuka, urebe uko ugenda uri wenyine, urebe uko ugenda uri mu rwinshi, urebe namba utunganiye Imana. Ijambo ry'Imana riradusaba kwezwa bene data, ngo nibwo uzabona umwami Imana. Haleluya. amen Hepfo yaho hakavuga ngo umwirinde hatagira umuzi usharira umera muri mwe, ngo benshi bagahumana bakava mu buntu bw'Imana. Mwirinde hatagira amagambo ava mu kanwa kanyu yosharira abandi, ngo bagahumana bakava mu nzu y'Imana, bakava mu bushake bw'Imana. Imana idufashe. amen Imana ishimwe. haleluya Pawulo yandikiye Timoteyo ngo abantu bahebaje impaka, bamwe bavuga ati umuzuko waratambutse, bahaye bayoboza abandi babakura mu ijambo ry'Imana bumvise, ariko arababwira ngo nimubabwire ngo nyamara urufatiro rw'Imana ruracyahagaze, rwanditswe ikimenyetso ngo Uwiteka azabe. haleluya Imana idufashe. amen Bene data, tuzatugenda tuzi kuko turi ikimenyetso. Uwiteka azabe. Wigenzure uyu munsi namba wejejwe, cyangwa wigenzure namba uriho icyo kimenyetso cy'amaraso. Imana ishimwe. shimwe cyane Imana ihimbazwe. amen Bene data, twarakowe, turiho inkwano, dutegereje uriya munsi wo kugaruka. Nta kindi twakowe n'amaraso ya Yesu Kristo. Niyo nkwano, nico kimenyetso. Niyo nkwano wakowe n'amaraso ya Yesu. Namba amaraso ya Yesu warayemereye kuko akoza ibyaha byawe, uzabona umwami Imana. Ijambo ry'Imana ridufashe, kandi ijambo ry'Imana tuganze, tugire umwete wo kubana n'abantu bose amahoro n'uwo kwezwa, kuko utejejwe atazabona umwami Imana. Imana idufashe kandi Imana ituganze. Amen.